abadukurikiye muri uyu mwanya tugeze amahirwe yo kubana n'umwepiskopi mukuru w'itorero Anglikani ry'u Rwanda Dr Rurambanda. Twifuje kumubaza kuri byinshi ku bijyanye n'umwanzuro wari usohotse ku mugoroba wagombaga gutora umwepiskopi wa diocese ya Butare Archbishop. Twabonye ritangazo ku mugoroba ariko barebaza bati niba diocese ya Butare atoye abakandida babiri uyu munsi bakaba bategereje musenyeri bakabwirwa yuko batuje ibisabwa byagenze bite? Urakoze kubaza icyo kibazo. Uko bisanzwe mu itorero Anglikani, sinode ya diocese niyo ifite uburenganzira bwo gutora abakandida kandi igatora abakandida 4 baciye mu buryo bwemewe n'amategeko yacu. Abaje muri sinode ya diocese nibo bagomba gutanga abo bakandida 4 bikurikije uko byateguwe n'umwepiskopi n'inama ye n'abagenama be. Hanyuma iyo sinode muri abo 4 batanzwe, sinode kaza gutoramo abakandida 2. Abakandida 2 batoyemo bakwiye kuba bujujwe ibisabwa. Bakwiye kuba bari hagati y'imyaka 45 na 60 n'imyaka 60. Yarengeje imyaka 60 ntibikunda. Bakwiye kuba bamaze nibura imyaka 5 mu murimo w'igipastori. Bakwiye kuba bafite amashuri asabwa byibuze icyiciro cya mbere cyangwa se lisansi muri teoloji muri universite cyangwa se mu ishuri rizwi ryemewe n'itorero Anglikani ry'u Rwanda. Bakwiye kuba baraciye muri process itunganye ya nomination, donc yo gutangwa nk'abakandida hanyuma bakemezwa. Muri abo rero iyo bamaze kugera gutyo, sinode ireba muri babandi 4 bagatoramwo 2, babandi 2 batoye, sinode ibazanira inama y'abepiskopi mu buryo nanone bwemejwe n'amategeko, bakazana n'imyanzuro y'inama yafatiwe muri iyo nama, ikaziherekeje n'abo bakandida n'amadosiye yabo n'ibiki byose bakatuzanira. Iyo bije mu nama y'abepiskopi turicara tukasenga, tukareba kuri abo bakandida baduhaye, twareba abo bakandida baduhaye tukareba ko bakwije ibyangombwa. Twasanga bakwije ibyangombwa tugatora muri abo ngabo abakandida. Inama y'abepiskopi gatoramwo umwe kuba umwepiskopi uzasimbura ugiye kujya mu kiruhuko cy'izabukuru. Iyi nama y'abepiskopi isanze ko muri abo bakandida baje badakwije ibyangombwa cyangwa se hari ikibona kitameze neza mu buryo bw'amategeko y'itorero Anglikani, icyo twita canons za Anglikani, irabafata rwose ikabasubiza sinode yabohereje, igasaba iyo sinode kuzatora abandi, byumvikane neza, kuzatora abandi 2 bakazongera bakaboherereza inama y'abepiskopi ikabatoreramwo umwepiskopi. Nanone ya process irakurikizwa kugira ngo barebe yuko abo bantu bafite ibyangombwa bikwiye kandi bakwije ibisabwa kugira ngo umuntu abe umwepiskopi. Icyo gihe rero ngira ngo nicyo turimo. Inama y'abepiskopi yarakoranye ku tariki 12 z'uku kwezi, dukurikije rero kanoni zacu, kanoni ya 26 yo mu gitabo cyacu cy'amategeko, dusanga abakandida bacu barutujuje ibyangombwa. Bisa nkaho rero twagize umukandida umwe aho kugira abakandida 2. Tubisubizayo. Iri tangazo kimara gusohoka abantu baje bati muri Butare abakandida 2 byageze tukubaza mu abakandida 2 ariko mwatujuje ibyangombwa uri ntiyahita agatorwa. Iyo haje kuri twebwe tubona ko haje umukandida umwe ahakoza 2. Niba rero haraje umukandida umwe, nicyo gituma twahisemo kubasubizayo kuko bakwiye kohereza abakandida 2. Ariko batari bamukazamutse Reverend Odilo hazamuka Reverend Dr Celestine umukandida n'indi. Ntabwo ibyo nabijyamo, bizagibwamo na diocese na sinode ya diocese ya Butare. Twarabandikiye, twasanze
twasanze abakandida baje harimo utari kuje ibyangombwa biboneka, rero byagaragaraga kandi ko dufite umukandida umwe kandi twari gushobora gutora mu mukandida umwe. Hanyuma rero tubasubizayo kugira ngo bazatuzanire abandi bakwije ibyangombwa. Ibyo byangombwa ariko ni ibihe? Kuko ibyo byose abakristo babutera ngo batese ibyo byangombwa kugira ngo dutange abakandida batuje ibyangombwa ni ibihe? Ibi byangombwa nabibasobanuriye neza kandi nabivuze, bibaye ngombwa nabisubiramo kuko kanoni zacu nanone ziri claire kandi zirabisobanura kuri ibyo. Rero kanoni yacu ya 20 irabivuga neza cyane, kuko iyo kanoni ya 20 ivuga ko umukandida akwiye kuba afite imyaka 45 no gusubiza hejuru, ariko atarengeje 60. Ikindi bivuga yuko akwiye kuba afite amashuri abyemerewe kandi dusaba nibura lisansi muri teoloji. Icya gatatu ni uko akwiye kuba amaze nibura imyaka 5 mu murimo wa pastori. Icya kane ni uko aba akwiye kuba yaciye muri process ya nomination. Sinzi iryo jambo nomination icyo zavuga, kugira ngo atangwe akwiye kuba yaciye muri process, noneho agatangwa akaba nomine, agatangwa kuba umukandida muri iyo nama y'iyo sinode. Bivuga rero ngo iyo nama y'iyo sinode yabaye ikwiye kwiga ku bakandida bayo ngo irebe yuko koko baciye muri iyo process kandi bakwijije ibisabwa ibyo ari byo byose. Guca muri process bishatse kuvuga iki? Kuko ku bakristo bareba basanga abakandida n'ubundi ibyo byose mwanya muvuga basanga babyujuje. Iyo process yindi yo gutanga kandidatire ni iyi. Process yindi yo gutanga kandidatire ushobora gutanga bavuga muri diocese, no kwa umukristo muri diocese, no kwa pastor muri diocese, bigenda bite? Kuba umwepiskopi mu itorero Anglikane ushobora kuba umwepiskopi uvuye mu itorero Anglikane ry'u Rwanda cyangwa se muri kominiyo Anglikane ahariho hose. Rero iyo diocese irebye mu bapastori bayo ikabona nta mukandida cyangwa se nta bantu bashoboye kuba bakandida muri diocese yabo, ishobora kujya hanze ya diocese ikajya mu yandi madiocese y'itorero Anglikane ry'u Rwanda. Iyo igiye mu yandi madiocese y'itorero Anglikane ry'u Rwanda ikaba yabengutse umupastori nyanaka, tuvuge ko ari umugeni, ubwo ni ukuvuga yuko izasaba iyo diocese umupastori arimo babaho uwo muntu bamushyire mu bakandida babo. Uwo rero umuntu nawe akwiye kuza afite byibuze recommandation y'umwepiskopi wamukoreshaga, akaza yizanye, noneho akaza akaba umukandida. Rero birumvikana yuko musenyeri ashobora gusaba nk'usaba umugeni bakamuha umupastori. Iyo asabye uwo mupastori, rero umupastori urumva ko atagenda yijyanye gutyo gusa, agira n'imperekeza. Iyo mperekeza ni recommandation ivuye kwa musenyeri we imwemerera yuko akwiye kuba umukandida aho hantu. Ubwo rero urumva yuko ibyo icyo rero ni bimwe mu bikwiye gushishozwa. Niba rero bitashishozwe gishobora kuzanira ikibazo. Niho rero ahangaha tuvuga ngo successfully gone through due process of nomination. Rero gutanga umukandida ugomba kumuvuga sinzi uko babivuga gujya kumutaka ukavuga uti uyu nguyu ni umupastori wacu wahanaha, tumushimiye tugize gutya. Muri abanye butarese hari uwaba atarujuje ibyo byasabwa wenda kuba yaravuye mu yindi diocese afite recommandation? Ngira ngo urwandiko twanditse rurasobanutse. Uravuga yuko nushaka no gusomera inama y'abepiskopi imaze kubona ko abakandida batanzwe na diocese ya Butare harimo utujuje ibisabwa. Ntabwo bisobanutse si bwo ngubwo. Ntabwo ari ngombwa ko najya muri ibyo ngibyo. Sinode yabaduhaye niyo twandikiye resolution iraho ngaho. Ubwo sinode yabaduhaye zicara irebe. Ikindi twabonyeho nuko mwabasubije diocese kugira ngo yongere itange abakandida babiri bashya. Abo babiri bashya iyo batanzwe babandi bagaruka muri abo naruje ibisabwa cyangwa ntagarukamo? Mu magambo make babandi ntibagarukamo, haza abandi bashya
kuko nanone kanone yacu iravuga niba nayigusomera iravuga ngo if the house of bishops does not find any of them meeting the requirements it sends them back to the diocesan synod and requests for other 2 candidates. Ndashaka gusinya iryo jambo rivuga ngo other 2 candidates who qualify for the position of a bishop. Ni ukuvuga rero yuko babandi ntibagaruka haza abandi kuryo jambo other 2 candidates na abandi bari diyoseze ibabonye ko babiri aribo bayibereye muri abantu bose batanze bagera kuri bane ko babanzwe abandi bashobora kuturuka cyangwa bashobora kuba bakana baturuka muri diyoseze baturuka muri itorero Anglikani ry'u Rwanda baturuka muri kominiyo Anglikani rero bashobora kubakura muri Australia bashobora kubakura muri Central Africa bashobora kubakura muri kominiyo Anglikani bashobora kubakura mu yindi diyoseze ya hano mu Rwanda ntabwo icyo nicyo cyiza cy'itorero Anglikani iyo uri umupasitori mu itorero Anglikani uba uri umupasitori muri kominiyo Anglikani iyo uri umwepiskopi mu itorero Anglikani uba uri umwepiskopi muri kominiyo Anglikani bivuga iki rero bivuga yuko umupasitori ashobora kuva aha ngaha akajya gukora muri Kenya icyo gihe icyo twita canonical residency ye byamuhesheje kuba umupasitori inzandiko ze ibindi bishobora kuba biri i Kigali muri diyoseze ya Kigali iyo yimutse akajya Nairobi akagenda akiyintroduza ku mwepiskopi waho umwepiskopi aramutumatuma nzane ya rekomandasiyo ivuye iwanyu ya rekomandasiyo yizanye ukayimwereka none aguha icyo twita license aguha uruhushya rwo kuvuga ubutumwa bwo gukora imirimo muri diyoseze noneho urimo icyo gihe rero ntabwo ari ukuvuga ko wimutse wakuye ibyawe byose muri diyoseze ya Kigali ukabijyana i Nairobi oya biba bigihari ahubwo uba wahawe uruhushya noneho rwo gukorera aha ngaha ibyo rero byagiye biba kuri benshi kuri twebwe nigeze kuba muri Kenya ndi umupasitori kuri St Philips ariko icyo gihe nahawe uruhushya na Archbishop waho Gitare mu ruhushya rwo ni nawe wari musenyeri w'iyo diyoseze mu ruhushya rwo gukora imirimo ya gipasitori aho ngaho ariko sinafashe ibyanjye byose ngo byimure noneho mvuge ngo aho nabarizwaga ndahavuye ngiye aha ngaha ibyo nabyo birashoboka ibyo nabyo birashoboka yuko nshobora gusaba musenyeri wanjye nkamubwira ntumva yewe nari mu pastori muri iyi diyoseze yacu ya reka mvuge diyoseze mbonye ya Gasabo none ndifuza kujya gukorera muri diyoseze ya Karongi nyakubahwa musenyeri wanyemerera yuko rwose nimuka mukamperekeza n'utwanjye twose nkajya gukorera muri diyoseze ya Karongi icyo gihe iyo musenyeri wa diyoseze ya Karongi nawe abyifuza kandi abyemera icyo gihe dushobora kuguterurana rwose n'utwawe twose tukakujyana tukanaguherekeza yewe tukakugeza i Karongi noneho Karongi bakakwakira bakwakiranye n'impapuro zawe n'ibyawe byose nk'umupasitori muri diyoseze ya Karongi icyo gihe ntubu kibarizwa muri Gasabo ugiye kubarizwa muri Karongi ariko n'ibya binini navugaga ushobora no kujya gukorera imirimo muri Karongi ariko ukibarizwa muri diyoseze ya Gasabo ingero nyinshi zirahari uyu munsi mfite abapasitori muri diyoseze ya Gasabo bava muri diyoseze ya Byumba baracyari abapasitori muri diyoseze ya Byumba ariko twarabatiye baraza tubaha uruhushya rwo gukorera muri diyoseze ya Gasabo igihe musenyeri wa Byumba yashaka kubatwara aranyandikira akambwira ati nyakubahwa musenyeri wa diyoseze ya Gasabo b'abapasitori bagenda bakeneye banyoherereza nkamubwira ngo warakoze nyakubahwa bishop kuntiza byani byawe habaye impamvu kandi yewe byambayeho ejo bundi habaye impamvu yo kuvuga ngo uyu mupasitori reka musubize mfata umupasitori nkandikira Byumba nkonga nyakubahwa musenyeri wa Byumba hari umupasitori wawe hano narifite none nifuza kumukugarurira mwarakoze kuntiza ngo waraje baramwakira byatubayeho ejo bundi twohereza umupasitori Byumba diyoseze ya Byumba iramwakira imuha paruwase avuye hano iwacu muri Gasabo ibyo rero ni ibintu bisanzwe none mu gihe amahirwe yakubera muri diyoseze ya Butare bakongera ukazamura abatuje ibisabwa bigenda bite nanone kanoni zifite icyo zibivuga igihe baramuka bazanye
abakandida yenda hakabaho impamvu koko isanga yuko abo bakandida batujuje ibisabwa ngo yabibaye turu ya kabiri. Nanone kanoni zacu zirabisobanura. Kanoni ya 26 agapuwe kayo ka 6 karabivuga neza. If the diocesan synod fails to find a suitable candidate for the second time, yari ubwa kabiri rero, the House of Bishops takes over the responsibility to find a candidate. Ni ukuvuga rero iyo ku bwa kabiri bitagenze neza, icyo gihe inama y'abasenyeri irabafasha akabashakira noneho abakandida cyangwa yavana nabigusobanurire neza. Ishobora kubakura muri iyo diyoseze, ishobora kubakura mu itorero Anglikani ry'u Rwanda, muri diyoseze yari yose, ishobora no kubikura muri kominiyo Anglikani. Muri kominiyo Anglikani rero wibuke n'isi yose. Muri diyoseze y'itorero Anglikani mu Rwanda ni mu madiyoseze 12 dufite. Rero niba koko bibonetse yuko muri diyoseze nyanaka, ntabwo ndiho mvuga Butare, reka Butare tuyivemo, niba tuvuga ngo diyoseze nyanaka nta mukandida waba bishop tubonyemo, dushobora kujya mu yindi diyoseze tukamushaka, dushobora kujya se hanze, kandi ingero zagiye zibaho. Sinzi impamvu cyo ngicyo kibaye ikibazo. Twagiye tubona abantu bakaza bakaba abasenyeri muri diyoseze nyanaka, tubakuye ahandi bakaza bagakora umurimo bakagenda, abandi bakaza baba abasenyeri misiyoneri, baba ibyo ngibyo byagiye bibaho. N'ubu kandi mu madiyoseze yacu hano mu Rwanda tugiye tubona abepiskopi. None se jyewe nagiye kuba musenyeri muri Shyira, ntabwo nari uwo muri diyoseze ya Shyira. Icyo rito bibaza umupasiteri abyibwirije ashobora kujya gutakanira ko musenyeri muri diyoseze runaka rwose, ashobora kubyibwirizwa akavuga ati ndashaka kuba umukandida muri diyoseze nyanaka, ariko akwiye kubisabira uruhushya, akwiye kubwira musenyeri we, musenyeri we akamuha rekomandasiyo, kandi na wa musenyeri agiye asanga ngo abe umukandida nawe akwiye kumwemerera yuko abe umukandida muri iyo diyoseze. Ikindi twabonye ni uko mwasabye ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 12 Butare muzongera muterane mu kuri kandidatire zavuyeyo, ariko ishobora gukorwa mbere. Iki kimaze gishobora gukorwa mbere bigenda bite? Reka dutandukanye ibintu. Inama y'abepiskopi b'Abanglikani mu Rwanda iba buri mezi 3 quarterly. Ubwo rero twari dusanzwe dufite inama iri kuri kalendari yateganijwe itariki 9 z'ukwezi kwa 12. Iyi nama twakoze ejo yari inama idasanzwe kugira ngo dutunganye umurimo twasabwaga na diyoseze ya Butare, nkuko nabo bari bakoze inama idasanzwe kugira ngo batore abakandida babo. Rero diyoseze ya Butare niba yiteguye ikabona abandi bakandida ikabatuzanira, tuzabakira mu cyicaro cy'inama isanzwe y'itariki 9 mu kwezi kwa 12. Ariko bibaye ngombwa yuko dukora inama idasanzwe, twayikora mbere yaho, mbere y'inama isanzwe, bihuriranye yuko bije mu gihe cy'inama isanzwe, nanone tuzabikora mu gihe cy'inama isanzwe. Nibyo ngibyo bibi. Ese musenyeri ugiye kujya mu kiruhuko cy'izabukuru, igihe cye kigeze, iyo diyoseze itaratanga umukandida n'amatora, bigenda bite? Wese bibaza ko byagenda bite? Nanjye ndabibabaza. Nanjye ndakubaza. Bigenda kuko amategeko abiteganya. Iyo igihe cye kigeze ko agenda aragenda. Diyoseze gasigara hehe? Iyo diyoseze mu mategeko y'itorero Anglikani mu Rwanda, iyo diyoseze idafite umwepiskopi ibiri mu maboko y'umwepiskopi mukuru. Nongera igisubiremo, iyo diyoseze hari impamvu ituma itabifite umwepiskopi, iyo diyoseze ntabwo ibaho itagira umwepiskopi, burya ibiri mu maboko y'umwepiskopi mukuru. Ingero zagiye ziba muri Kigali, igihe Bishop wa Kigali yaragiye kwiga, iyo diyoseze yasigaye mu maboko y'umwepiskopi mukuru. Igihe muri Cyangugu dutoye umwepiskopi wa Cyangugu kuza kuba umwepiskopi, transfer umwepiskopi wa Cyangugu kuza kuba umwepiskopi wa Kigali, icyo gihe urumva ko hasaga nkagiye kuba mu vacuum. Icyo gihe iyo diyoseze
yagiye mu maboko y'umwepiskopi mukuru. Nta na rimwe rero mu itorero Anglikani diyoseze ibaho idafite umwepiskopi, kuko iyo hagize ikiba umwepiskopi wari urimo yenda akaba impamvu ituma asohokamo, uwo mwanya asohotsemo ni automatique ihita iba iy'umwepiskopi mukuru. Kirasobanuka? dusoza ikintu abantu bagiye bibaza bavuga bati niba diyoseze ishobora kumaza imyaka myinshi cyane ikanirwa gutanga umukandida ushobora kuyihagararira bakagenda batuje ibyangombwa, yaba ari imbaraga nke za diyoseze cyangwa z'itorero cyangwa wenda zizi sinode ziba zateranye? Oya, cyangwa muri leadership akaba harimo ikibazo? Ntabwo ari uko nguko nabyemera. Igihe cyose ibihe bigenda bihinduka, kandi ibisabwa bigenda bihinduka. Ibyasabaga muri 50 ntabwo byari byo byasabwe muri 60, byasabye muri za 60 ntabwo ari byo bisabwa muri 2020. Urugero rworoshye cyane, kera wigaga icyo twita urwandiko warangije umwaka wa 3 primaire ukaza ukaba umupasitori. Uyu munsi turavuga ngo ntukwiye kuba umupasitori nibura utararangije école secondaire. None tugeze ku rugero rwo kuvuga ngo ntushaka kuba umupasitori nibura utararangije icyiciro cya mbere cya university. Ubwo rero urumva ko ibintu bigenda bihinduka. Ntabwo rero kuva yuko tuba tutarakoze ibigo mu goro cyangwa se ari ntuze ya leadership. Oya, ushobora kuba ufite diyoseze nyanaka cyangwa se ufite paruwase nyanaka, noneho ukavuga turabizi iyi paruwase yari ku mupasitori umeze gutya. Wareba mu mapasitori ufite ngo uhuze na context y'ahandi cyangwa se n'ubukene bwa ya paruwase ugasanga ntawe ufite. Noneho kwikora ukavuga uti yewe wajya kurebera muri Kibungo umenya bafite umupasitori waba ufite izi qualification zafasha muri iyi context nyanaka. Aravuga ati diyoseze ibonye ko nta mukandida ifite ikaba yashima kwiyongerera igihe umusenyeri wayo wari ugiye kujya mu kigo cy'izabukuru. Byakunda kuko byemewe archbishop kwiyongerera igihe wenda kuri manda ye? Buri kintu cyose kigira process gicamo, biciye muri process zirizo bikemerwa, nta kibazo mbona. Sinode byemeye byakora. Ikintu cyose kigira process gicamo, biciye muri process nyayo yemewe n'itorero, bigaca mu nzego z'itorero, bikemerwa byabo. Turashimira cyane ku mwanya wanyu. Murakoze cyane, bari bagire neza.